mudahima kudukurikirana umunsi kuwundi, niba ari nimugoroba tubifurize umugoroba mwiza, niba ari mu gitondo tubifurije igitondo cyiza, kuba sinziriye ari ninjoro muruhutse namwe tubifurize ijoro ryiza, Imana y'amahoro ibaho umugisha. Kubatamerewe neza tubabwire ngo nimwihangane mukomere, Imana ifite PS uyu munsi wa none harukurira ariko ejo harukunezerwa. Na Bibiliya irabitubwira ngo ari kurakwarira umuntu bwa kimpundu uzikavuga. Kuri kamera rero turi kumwe n'abakameramani batandukanye, hanyuma imbere hari Pastor Claude Niyonzima, hanyuma tukaba turi kumwe na Jean Damuru umunyamakuru w'Impanuro TV, Inzozi Zacu TV, umutumirwa yitwa Bishop Gatera guturuka Ikayonza mu karere mu murenge wa Kabarondo intara y'Iburasirazuba. Mushumba Gatera turakwakiriye. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha mwaka mushya. Eh, sa nuyegereza mikoro neza. Eh, Imana ibahe umugisha cyane mwaka mushya. Kuri twese umeze neza? Eh, ndashimira Imana. Wambaye neza. Eh, nanze gusaza. Wanze gusaza? Eh, nanze gusaza. Ariko ninde muntu wakogoshe pink? Simbizi. Mane yagi tangaza cyambayeho. Nagiye muri salon baranyogosha. Nane we bagiye kunyuza mu mutwe bampa umukobwa w'ikiragi. Mukobwa w'ikiragi. Ntabwo narazi ko ari ikiragi. Nkamubwira nzani na tuntu ushyire mu gutwi. Arashashika ngira ngo ni ikintu gisuzugura. Nane nza kumenya ko ari ikiragi. Sohotse ndababwira mwa abahungu mwe n'abakobwa na murangana n'amanage. Mwampe muke. Mwe murabona ndi impumyi simbona. Mumpaye ikiragi. Mwumvaga turi buze kwimarira iki. Nuko ariko cyabikoze neza iyo cyagomba gukora. Yabikoze neza. Uyu munsi wa none hari abantu benshi bagiye kukubona ari bashyashya, hari n'abandi bari bukubone basazwa kuzi Impanuro TV ntabwo uri umushyitsi. Uri umusangwa ku Impanuro TV, pasi nuko atabonetse ariko habonetse murumuna we witwa Damuru. Ku zindi kamera ngira ngo uri mushyashya, no ku Ikaze TV ntabwo uri mushyashya, wigeze kunyuraho. Uyu munsi hari ibintu byinshi tugiye kuganira uburyo wakijijwe, tuganire ne uburyo wahumye, niba waravutse utareba, ibyo byose turabigeraho, hanyuma tugere hahandi waje kuba uniga abantu kugira ngo ubone amafaranga n'ahantu wakiriye agakiza ukaba umushumba. N'uyu munsi wa none rero, uyu munsi wa none ukaba uri umuntu usengera abantu n'umunyabitangaza bitewe n'uburyo urondora karande zibarimo ukoresheje imandwa z'abakurambere bo hambere. Nibyo bintu tugiye kuganira, wabanza ukadushyira imbere y'Imana. Urakoze Mwami, Imana ndagushimiye, waduhaye Kristo nk'Umwami n'Umukiza wacu. Hari igitambo cyatanzwe kugira ngo itorero riboneke n'amaraso ya Kristo. Turagushimiye rero kuko waduhishuriye byinshi kugira ngo tubashe gukora uyu murimo. Urakoze cyane. N'uburende hano kuri aya macano kugira ngo mvugane n'abantu amakuru y'urugamba dufite mu buryo bw'umwuka n'umubiri, kandi duhanganye no kugira ngo dusenye izi mbaraga zamaze kwicarira abantu zikabuza kwakira ibyo bagomba kwakira, igihugu kikavunika kiyobora, abashumba bakavunika babwiriza, abantu bakavunika bagenda bagira uburyo bagenda bakora, ingo zikavunika kugira ngo zibane. Twamaze guhishurwa no kumenya imbaraga n'isoko y'ibi bintu. Niyo mpamvu ndi hano kuri aya macano kugira ngo mbashe kubwira abantu ibyaruhura imitima yabo binyuze mu ijambo ry'Imana, ubumenyi n'ubwenge waduhaye. Urakoze rubane natwe udushoboze kandi tugiye neza dutangira tunasoza. Abantu babyumve kandi bumvire babashe kubohoka, banayishurirwe imbaraga barwana zo kujya babona uko bazigobotora. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Musumba Gatera, karame karame, Imana iguhe umugisha kandi cyane. Wabonye ukuntu njya gusenga ngahumiriza kandi muri ntareba nakamutareze. Sadukomeze. Hari abantu bashobora kwibaza bati Gatera ni Gatera ninde, Gatera ni muntu ki, ni umusore, ni umugabo? Gatera uri umusore? Oya, ndi umugabo mukuru w'imyaka 50 n'irindwi n'umunani gutyo. Hafi n'umunani. Bivuga rero ngo ndi umugabo mfite umudamu n'abahungu batanu. Umudamu n'abahungu batanu. Ukaba ubarizwa hehe? Mbarizwa i Kabarondo. Nisanze ariho ntuye, ariko nari ntuye mu giturage cy'Epfano witwaga Rugazi. Hanyuma ngeze aho rero nimuka mvuye njya mu mujyi ruguru w'i Kabarondo. Ubu niho ntuye rwose, niho nubatse. Ni naho nkorera umurimo ubu ngubu. Yego.
nari mfite imirimo myinshi cyane nkora hafi mu gihugu hose hanyuma tugenda dushyiraho ubundi buyobozi nubwo nyobora n'abantu benshi ariko cyane cyane mbarizwa ikabarondo ubarizwa muri itorero uyu munsi nyine mfite itorero ryitwa abasaruzi cyangwa se harvest harvest uyu munsi wa none mushumba gatera abantu bashobora kukubona bakagira ngo wavuze yuko utareba ufite ubumuga bwo kutareba bwo kutabona uyu munsi wa none abantu bashobora kwibaza ngo gatera wavutse ufite ubumuga bwo kutabona cyangwa yanamenye ko ufite ikibazo cy'amaso ngeze mu mwaka wa kane wa primaire yego hanyuma ndiga ndakomeza kubera ko njye ndi mukunzi twatangiye reforme y'umwaka wa munani mu Rwanda hanyuma rero nageze mu mwaka wa munani ntagishoboye gukomeza andi mashuri yego hanyuma mfata umwanzuro wo kuguma mu rugo ariko kuko ku manywa nabonagamo gake mpita nshakisha uburyo bwo kugira ngo ntegure ubuzima ntangira gucuruza akabari akabari wari ufite imyaka ingahe hagati ya 15 na 16 yego icyo gihe wararebaga ku manywa nabaga ndebamo ariko byageze saa 12 nkabona kibona bigenda rero biza gutyo mu myaka nka 25 yego bwo nari ntakibona ikintu na kimwe wowe na Pasteur Kayitare mwese ninde wabanje kina namutanze niwe wabanje kuma gena namutanze wowe ahumye nyuma yanjye yego guhumanira twari duhumye twese twari batatu mu rugo ariko yagize ikibazo cyo kutabona burundu nawe nyuma yanjye yego nge ni njye wagize ikibazo mita amaso agira ikibazo burundu ngira ngo Imana yabonaga yego niyo nkomeza kureba se umuntu aratangiye gukora ya programme yo guhotora no kwiba kugira ngo ngire ariko se warabahotoraga bagapfa cyangwa warabigana bo ntabwo nahotoye narabitangiye naguze ibikoresho namaze no gutegura umuntu akunda kugenda ijoro turi buhotore muri bunige bwo ariko bumva guhotora bumva ko ari ukuniga abantu nari nabonye isoko ry'ibintu bigeze kuri bine ku mubiri y'abantu nabonye isoko ry'umutwe mbona isoko ry'amaraso mbona isoko ry'amabere hanyuma mbona n'isoko ry'amajanje ry'intuza ry'kuva no ku bikonjo hamwe no kuva kudutsisino tw'abantu ibirenge hanyuma rero nagize amahirwe umunsi wo guhotora wose nawukoze ariko gatari nazo naraziteye gutera amabuye ku nzu ntaturo ryari riri kure yacu ntaturo ryari riri hafi yacu ryari rigitangira ryaraba metodiste libre n'inkuru nziza ariko nagiye gukorera amasengesho ni mu rusengero rw'abatista kuko icyo gihe aho ngaho nta nsengero zari zihari bari bagikorera hanze njya gukora amasengesho rero ninyavamo ariko hari kure yo mu rugo uyu munsi wa none uri umushumba uyoboye intama matorero atandukanye mu burasirazuba bw'u Rwanda niryari icyo gihe niryari nyirizina ijisho uyu munsi wa none urubatse ubushize dukorana ikiganiro bavuga ko ugejeje mu myaka hafi 30 wubatse urugo cyangwa se ufite umudamu ninde wakurambagirije umudamu icyo gihe wararebaga cyangwa wari utaragiye ikibazo cyo kudahuma amaso menyana na madamu narebagamo gakeya yego ariko ntabwo ngirebye namurambagirijwe n'Imana kubera yuko mumenya nari najyanye n'undi musore warebaga neza tujya gusura abarwayi kwa muganga tugezeyo turababwiriza hanyuma turanabasengera turanabasura prise tubashyira amazi tubashyira isukari turabagemurira birangiye rero twandika abantu dusanze muri ibyo bitaro byari centre de sante ntoya yari dispenseri ntoya yego hanyuma dusangamo abantu turabasengera badusengeye bose mbwira umuhungu arabandika amazina yabo n'iwabo na madamu wanjye rero yari arimo aragakobwa gatoya yaje kurwaza mukuru we imana inagirira neza abo bantu muri ibyo bitaro nta n'umwe wapfiriyemo imana yarabakufashije barakira nyuma y'amezi atandatu rero nibwo namenye ko we nta musuye bose narabasuye bari barwaye musungira amarimwe asanga aturanye no kwa mama wacu yego ubwo ngiye nangiye gusura uwo mukobwa no kwa mama wacu ndara kwa mama wacu mu cyanjyajo yego hanyuma we yari umuyisilamukazi
imana yari yakoze igitangaza muri zambaraga zo kwizana nifite na ya masengenyo n'abasengera mbasengera nabaza gukizwa yego akijwe ari imana irambira ngo nuwo nguwo ntago byangoye yego eh uyu munsi wa none hari ibintu umaze gukizwa wanyuze mu nzira zitandukanye genda kuzi kuva kera uri umushumba kuzi kera mu mwungeri mwiza ndakuzi ndanagusobanukiwe uyu munsi wa none ni ryari imana yakwiyeretse iguha impano zo gusengera abarwayi no kurondora imyuka ishobora kubifata buri muntu mu buryo mwe cyabasubundi mu bibazo abantu baba bafite bitandukanye yimaze gukizwa nakijijwe ntabwo nibuka itariki ariko ndibuka umunsi hari kuwa kabiri yego cyo gihe mu Rwanda no habaga umuganda kuwa kabiri abantu banyuraho bajya ku muganda basanga ndimo ndamena za nzoga basaba ko banzi baba kazinywera barabyanda byanga hanyuma jewe nakijwe ariko kuwa kabiri kuwa gatanu nuzura umwuka wera hanyuma ku cyumweru mu rusengero ntanga ubuhamya uhanyomera nkawe ubaye inyigisho ntangira kumva imbaraga z'Imana zindimo zo gusengera abarwayi ariko nyirizina bibiri na rimwe nibwo Imana yanyisangiye ndi mu masengesho imbwira ibintu bitanu ngomba kujya nkora imbwira ko ingize umuganga w'abantu imbwira ko ingize umujyanama wabo ingize inshuti yabo ingize umushumba wabo imbwira ko ingize n'umunyamabanga yego nuko ibintu byose ndabitangira rero impano z'Imana zitangira kunzamo zikomeza kugenda zikora nuko ngenda nzikora ngenda nasenga ngenda ngira experience yo kugenda amenya ariko se ko dukabukira imbaraga z'abadayimoni zikava mu bantu mu kandi kanya zigafata abantu ubundi imyuka iteye iti Imana iza kumpishurira rero ko hano muri East Africa harimo ibishyitsi 18 by'abanyarwanda bita imandwa cyangwa se mu bindi bihugu bafite ko babyita izo mandwa rero abanyarwanda bagiye bubakiraho abantu hanyuma rero ubundi giye nsengera abantu iyo ntekere umuntu abanza kunganiriza iyo nganirije mpita amenya umwe kuko urwanya ni wakangahe nta gusenya nkuvuga mu izina yego uyu munsi wa none hari wagize impano yo gusobanura imandwa imyuka mibi turagira ngo ibi bintu iki kigano tuzagikore episode kugeza igihe tuzagira ubundi imandwa ni zingahe ni 18 18 imandwa ni 18 uhoze ko imandwa nyuma yitwa kibungo ni 18 imandwa ya mbere ni yitwa ngo iki ishinzwe gukora iki ibo ntabwo uyu munsi uyu mwanya kuko mfite umwanya muto ndashaka gusubira burasirazuba niyo wavuga aho yenye cyangwa se ndavugaho imandwa zitari nyinshi ariko iya mbere nyirizina bayita binego binego ni umudayimoni mubi kuko binego niyo irimo ubu niyo irimo gukora muri East Africa muri izi ntambara binego bya kajumba irwanya ubwami uru rero akirwa ugeze kuyakanga rayo bareza binego bya kajumba ariko hano wacu mu Rwanda yego hano wacu mu Rwanda uyu mwuka wo kumena amaraso imana yawushyize iherezo kubera impamvu eshatu u Rwanda dufite abanyamasengesho rova u Rwanda dufite abanyamasengesho u Rwanda dufite igihugu ni ukuvuga twamaze kwisobanukirwa turimenya ariko nge ndibuka muri 1997 nafashe umwanya wo gukora ibiterane hirya no hino no kugenda senya izo mbaraga ubu abantu barimo burya abantu usanga bafite ubwoba bafite ibintu byose kubera imuga n'intambara ziri hirya no hino ntago bazi u Rwanda Rwanda Imana rufite umugambi mwiza kuko binego bya kajumba yashenye u Rwanda imyaka n'imyaka niyo muranyumva neza noneho yagiye ibamo ubwami ibamo ubuperezida ibamo habamo n'ibindi ariko bagendera kuri iyo mbaraga ya binego bya kajumba na rya ngombe hanyuma rero izo mbaraga zo kuraguza n'ibindi haje kwinjirira abantu binjira abazungu binjiriramo bashaka gukora ibintu bimeze nko kuzana amadini none amadini nayo aza yinjira ariko amadini yinjirira mu mbaraga z'umwuka wera nayo yinjira muri porogaramu ya politiki none iyo politiki y'amadini na politiki y'imandwa birivangavanga noneho ingoma zitangira gusubiranamo binjira mu bintu by'amoko niyo mpamvu iyo ukomoje kuri izi mandwa
nazo zagendaga zikurikirana abanyarwanda biturutse no kuri aya moko yabo atari ko atari abahutu n'abatwa n'abatutsi ari aya moko y'abasindi n'abega n'abandi bacye n'abakuru n'abake iyo myuka rero yose nayo iyo uyemereye gakomeza igakora nayo yagenda izikura ibindi bintu ugasanga bimeze nkuko usanga hani mu bindi bihugu bigenda bigenda iyo mpanuka niyo iri muri Kongo Yomango uhereho ya. Eh muri Kongo bayita mukarayi. Eh imandwa ya bayita mukarayi ubwo ntagari kinyarwanda. Nayo baje banayiterekera eh. Niyo niyiteza kumena maraso. Niyo niyiteza kumena maraso. Iyo binego niyiteza kumena maraso rituma amakudeta abaprezida kugenda bakagushyanga nabami urebye ugasanga ibihugu birimo abantu batari ba son excellence ugasanga harimo ntabajyanama barimo bagaragara na Tanzania niyo yakunze kumera gutyo ihangana nabyo ko rafite na diamond byabo byinshi ariko none ubu ngubu nayo yaratangiye ubonye ko diamond atangiye kujya akoramo nabo ku ruhande rumwe kumeneka kw'amaraso iyo mandwe ikorana n'impanuka hari ibibaho by'amaxida oya ntago bikorana ntago bikorana iyo ngiyo ni ya kabiri ikorana ikorana n'ibihugu gusa n'abayobozi gusa na politike n'ubuyobozi bw'amadini na leta ntabwo ikorana impanuka amaksida gukuramo inda guhotora ibumva nk'umwana yeshese umuntu yeshe nyina umugore yatemye umugabo we ibyo ngibyo byose bikorana ndi ya kabiri yitwa rukarabankaba nukuvuga twebwe turimo dusenga ubu kugira ngo abanyarwanda dufate umwanya wo gusengera igihugu mujye mwumva abantu bagaguruka urwanda ruratewe urwanda ubwami buvuyeho ingoma irageze gutya na gutya nyamune ibyo ngibyo ndakubwiza ukuri ni ngo ibyo byarangiye muri 97 nibwo imana njye ubwanjye yamwe ngo ingoma ntabwo igihugu cy'u Rwanda kizongera intangoma izongera kuvanwaho n'amaraso mbivuze hashize imyaka myinshi ndavuze 97 ntangoma izongera kuvanwaho n'amaraso mu Rwanda icyo nimwabibona abantu bajya bavuga ibintu by'ubuhanuzi bakagira gutya ibyo ntabwo ndimo kubihana nonanga nayibwiwe kera ariko nkurikije uko u Rwanda rujya rugambanirwa muri uko bajya bashaka gutera imana yambwiye ko uzatera u Rwanda atutse mu gihugu runaka bintu bidukikije intara irwegereye izahita iburwayo hazagira ibigerageza muzabibona singaho ndi kandi sindi gikenye iyo ntara intara yegereyeho icyo gihugu kizaba kiduteye izahita yiyomeka ku yacu dore ko n'ubundi ari zacu komeza imandwa ya gatatu niyo tugezeho ya kabiri iteza ya kabiri niteze impanuka n'izo mpfu zo guhotora ya madani ya erega buriya hari umuntu azakakubwira ati mushoti igenda ufite ubwoba ati jya mfite kwiyahura uhita umenya umwuka uri mu muryango we nabiyahuye bikanga ujya ubona uyu mwuka uva mu muryango we kuko hari nabiyahura adafite n'icyo abuze adafite n'icyo yabaye cyo ugasanga izo mbaraga iyi mandwa niyo ukurikirana kuko usanga ngo iyo umuntu yahuye ari muri famiye wiyahuye mu mugozi umugozi barawushaka ngo bakawumuhambana hari naho usanga bakubita imirambo oya imandwa inuza baba bari kwicecekesha mu buryo zina man iyo mwumva abantu bavuga abakozi b'Imana tubakunda kuvuga ubutumwa ugasanga twirukana za karande karande ni izo mbaraga z'iyo myuka ubuge nabyise ni imandwa mu Rwanda ivangavanzemo na za nyabingi n'abacwezi na za nyaburezi na za ryangombe ariko byose bituruka ku mwuka w'imandwa kuko kera abanyarwanda basaga imandwa bagira bafite bajyaga bakora ibyo bita kubandwa ku imandwa zituruka mu jambo kubandwa no guterekera kandi hafi gakondo y'ibisekuru byanyu byose hafi ya byose baraterekeye baranabandwa ahubwo se barasi byose ra kwa yitwa ya gatatu bita nyabirungu imandwa yitwa nyabirungu ya gatatu ni imyuka y'ubusambanyi y'uburaya iyo myuka rero y'uburaya hari ubusambanyi bw'urugomo ubuko yuzuye hari n'ubusambanyi bwa karande urumva noneho hari n'igihe usanga umuntu asambanye inyamaswa ihene inka inkoko imbwa ingurube imbata noneho iyo ndagasambanya nyina na se gutyo ugasanga nk'ubuge muri iyi minsi ishize nasengeye uyu mwana yarabyaranye na se nsengera umukobwa ufite sida yayitewe na se nsengera umwana wafashe nyina
urumva umugore warongowe n'umwana we none no kuvuga mwene ibyo bintu by'umuntu urongorana usambanye umuntu bafitanye ama isano mu maraso bigera ku muvumo ugera ku gisekuru cy'igihumbi urumva niki kugica biragorana cyane none rero irimo gusenga ubunaribonye maze kujya myaka 36 hafi 36 maze iyo irimo gusenga ufite namwe gusobanukirwa tuvuge nge nabwo ushaho gusengera utabanje kunganiriza iyo unganiriza rangaje yawe numva mita numva mita numva imandwa urwana nayo umwuka urwana nawo wakangaye ngahita ngukata tuvuge urugero ushaka kongura tujye nagerageje kuva mu bisindisha byarananiye urabyumva neza ugasanga abantu baranywa za kore baranywa urumogi baranywa ibintu ugasanga igihugu cyashyizemo imbaraga noneho ugasanga ariko ntabwo ari bose impamvu atari bose ni iyihe abarimo kubinywa nuko iyo umuntu anywa urumogi cyangwa akanywa ibisindisha cyangwa ibyo za kore biturutse ku rugomo abisohokamo vuba akabireka burundu kuko byarari mu rugomo yavuye muri iyo ekipe ararikira ariko iyo umuntu arimo kunywa biturutse kuri karande y'igisekuruke izo mbaraga kuzikira bisaba kugira ngo ubisobanukirwe neza noneho uhere hasi muri deliverance ukate za mbaraga zikuvire ku mwana cyangwa zikuvire ku muryango kubera ko iyo ni imbaraga ituruka ku mandwa ya kane yitwa kagoro irumva iya gatatu yitwa nyabirungu rero ntabwo umuntu yabikira n'umuntu uzakubwira ngo njyewe nari umusambanyi nari narabiretse njyewe nari umujura nari narabiretse none njyewe nanywaga ibisindisha nari narabiretse 90% bikundwa kuvugwa n'abantu bakoze ibyo bintu ku bw'urugomo ariko abantu babikora ku bwa karande y'igisekuru cy'iyo myuka urimuranyumva neza abo bisaba kubapfukamira ugahagarara ukamukerura deliverance a umunsi umwe icyumweru se ukwezi se amezi atatu amezi atandatu umwaka cyangwa imyaka itatu nibwo uburanduye neza iyo mbaraga mu gisekuru cy'uwo inshuro nyinshi iyo urimo gusengera umuntu afite umuzimu uturuka kuri karande y'izo mandwa byibuze wizera ko umuntu asohotse muri iyo kintu 100% ari uko umukontorora imyaka itatu atarabisubiramo urabyumva bisaba rero ibintu byinshi n'irindi somo zigisha bwa kabiri dusoze ku mandwa imwe ya nyuma hanyuma imandwa yindi mbi cyane imandwa mbi cyane mbi cyane mbi cyane ni imandwa ya 14 iyo mandwa ya 14 bayita rurinda ifite izina rimeze nk'iry'umuntu bayita rurinda rwa ruringabo iyo mandwa ya 14 rero ni imandwa yo gusenya ingo urumva nahoze numva umwana w'umuhungu arimo avuga ibintu by'imyuka mibi ndasenya izo mbaraga ndazirimbura ndazigira gutya na gutya na leta y'u Rwanda yimureba yacu urajyumva neza n'imanza zuzuye mu nkiko n'iz'amagu uwo mudayimoni witwa rurinda rwa ruringabo rero yarinjiye neza arashegesha urugo rusenywe n'ubwana urumva rurimo ibintu by'ubwana iyo telefone wirwa wa mugore we guhamagara n'ibande ese mukanya rogiye iyo hatarimo uwo mudayimoni witwa rurinda ibyo ngibyo turabikosora bigakunda ariko iyo tugeze kuri iyo biturutse mu muntu ufite umwuka w'igisekuru nyina atarabage na se ise yarashatse abagore benshi nyina yarananiranye igisekuru cyabo rimo ubaza kubaza ama story ubanza kubaza inkuru z'ubuzima bw'uwo muntu ese umuryango uvuke bumeze uti mwemuranyumva neza ese umuryango uvuka muvumeza uti ese iso na nyoko babanye bati ese kwa so bararamba mu kubaka ese kwa nyoko bararamba ese inkuru zabo zimeze gute iyo urimo kugana nabo bantu nuko bigenda urabyumva neza uwo mwuka rero ni umwuka mubi cyane none hakaba n'abantu bayobora amatorero bakanabwiriza bafite undi mwuka wa karindwi witwa mugasa mugasa rwayibebe ni umudayimoni nawo mubi urayumva neza w'uburyarya n'ibinyoma abo nibo bahava abahanuzi b'ibinyoma ntabwo wari uguhanura ibinyoma ahubwo ashobora kukubwira ati ngeze ikabarondo kandi akiri i Kigali murayumva neza ashobora kukubwira ati njyewe ndagukunda kandi ari wo muvuye kukugambanira ashobora kukubwira ati turi kumwe kandi mu kanya gato ukisanga yagushyize kuri social media bivuga rero ngo iyo myuka yose iyo turimo duterura ubuzima bw'abantu b'imana tugomba kubuterurira mu kubanza kubaganiriza
ntibazakubeshye ngo umuntu bashumba mu nyumva cyangwa abandi bantu bo hirya no hino hanze n'hirya no hino ntabwo kwirukana abadayimoni ariho gukabukira inyoni mu masaka ntabwo ariho gukabukira inyoni mu muceri kwirukana abadayimoni ni ukwimbika ukagenda iyo usengeye umuntu utamaze kumenya umwuka arwana nawo umeze nk'umuntu urimo kumutera urushinge rw'amagendo murumuranyiba neza cyangwa umeze nk'umuntu urya agahaga gusa ari ibintu bidafite vitamine na proteine hari umuntu umwe wigeze kugenda abantu bamukuze cyane bakajya bamugaburira inkoko hano hose agiye muvuga butumwa bakamugaburira inkoko gusa bamugaburira inkoko nk'amezi atatu uko bari bamukuze avuga ubutumwa neza niyiri inkoko gusa yibagirwa kuri inyama zitukura yibagirwa kurya imboga noneho kubera ko yaryaga inyama z'umweru gusa amaraso amushiramo umunsi umwe arimo kubwiriza yikubita hasi agiye kwa marubwa bata amaraso yagushizemo nirirwa ari inkoko biterwa byose rero n'izo mbaraga bisaba ngo ibintu byose ubivangavange urya ibitukura urya iby'imyeru ibintu byose sawa imana iba yimusha cyane urakoze cyane imana iguha umugisha cyane by'umwihariko ariko ntabwo twasoza utatuhaye nimero ya telefone yawe by'umwihariko mbo nimero ya telefone ndayibaha ariko hari ijambo riri mu gitabo cya Yeremiya ibice 46:11 ni amagambo natangiranye n'umwaka uyu mwaka 2024 nta muntu ufite mu gatelefone ke mu bibiliya igihe simbora ngo ayibuho byumvishe ntawe hari ntawe hari ngo ahasomere harebe mu gitabo cya Yeremiya ibice 46:11 Yeremiya 46:11 kanze mpagere rwose tuhasome ndimo nigisha isomo iringiryo ngiye kubabwira ntangira umwaka imana yari yamaze kudukiriza umukobwa wari ufite kanseri yo mu nkondo y'umura turimo dusenga nza gusobanukirwa impamvu uwo mwuka wamufashe noneho ndasenga imana iramukiza yari yakijwe mu kwezi kwa cumi izamubaha umunsi ugatanga ubuhamya imana yamukije abaganga bayibuze neza kanseri bagiye barayishaka barayibona ntabwo bayibona Yeremiya 46:11 uko havuga haravuga hati zamuka ujye Igiliyadi zamuka ujye Igiliyadi wikurireyo umuti womora wa mwari we mukobwa wa Egiputa rekeraho ngaho aya magambo niyo magambo Imana ishaka ko abantu bagenderaho ubundi iyo umuntu akubwiye ngo zamuka ni ukuvuga ko wari uhagaze ahantu tuvuge wenda hacyamitse gutya kuzamuka rero ni ukugenda ukajya kwishakira umuti womora muranyumva neza uko gushaka umuti womora rero ntabwo imiti yose bagushyira ku gisebe ntabwo ariko yahita ikomora hari abavuga uti ibintu runaka bakavuga uti ibindi nabwo ibinini nabwo iki utazi n'ibyo aribyo mukuru wanjye yigeze gukora impanuka cyari twari tuzi ko ukomeretse ku gisebe bagira ibintu bashyiraho hari ibintu bita bamerekera ikirome bitukura cyangwa se bagutikiraho za peniserini zifu kugira ngo bagire igikomere bakagipfuka noneho rero twebwe aguye n'igare agiye kwa muganga iterambere ryari rimaze kuza bamuha ibinini ngo abimire aravuga ati birashoboka ibinini ko bivura malariya ibinini bivura ibisebe hashize iminsi atabinywa ariko yitotomba abona ibisebe birumye rero umuti womora ni uko abantu bumva ijambo ry'imana rya jambo ry'imana bakarihuza na kavukire yabo za mbaraga zikagenda zikabavamo neza nawe ubundi turimo turasengera abantu tukamera nk'abarimo nk'umuntu ufashe amara uyafata akanyerera rero ijambo ry'imana tugomba kuribamo aba umuti womora urahari kandi mbabwiza ukuri mwa bagabo mwe ibintu by'imana birakora abantu basigaye barabigize akajagari barabigize sesabayore barabikoze ukuntu bakabivuga bakabivanga n'ibindi bintu ariko ibintu by'imana birakora njye mbonye ibintu by'imana bikorera abantu bagahinduka nimero yanjye rero ni 07788463280 kandi ntabwo rwose abantu tuzavugana mwese ndabizi ko muri bamwe mu bazatanga ubuhamya kuko mvuze agace gatoya ariko deliverance igira ibice bine igira ibice bine waba uri muri aziya waba uri burayi waba uri mu bihugu runaka waba uri mu birwa bya komore niba waba uri ahagana yeye iyo tuganiriye nkubwira ibyo bice bine bituma ubohoka hanyuma icya kabiri nkaguha umwanya ukanganiriza nkamenya kamere yawe n'ibyo urwana nabyo mpita menya wa mwuka urwana nawo kuko imana yarawumishuriye uko ari 18 nkawusenyera
ukaba normal ukubaka cyangwa se ugakora nibindi ko tuvuge urugero n'ubu hari umuka wa gatanu mubi cyane ntavuzeho witwa Nkunjo Nkunjo ni umuzimu mubi cyane utuma ibi byamunara mu bodo byose abantu mubona bose babanje gukira nyuma bagakena abantu bose mubona barimo gukora ibintu bikanga biterwa biterwa n'umuka wa Nkunjo manyuma neza ibyo rero birahari hari indi myuka yo kutarongora imandwa ya cumi na rimwe yitwa Nyirakagenza Nyirakagenza ni umudayimoni mubi cyane kuze wasage mwese ko mwantuze kamera gutya ugasanga mwese mucumbika ugasanga muracumbitse ugasanga imyaka irashize mucumbika amezi atatu kwimuka ni umuzimu witwa Nyirasafari imandwa ya cumi na gatandatu y'uruze rero numudayimoni w'uruze rero ugasanga umuntu amaze imyaka mirongo itanu muri makumyabiri muri amerika muri canada akorera amadolari atari hasi ibihumbi bitatu bine ugasanga mu butaka bwa gakondo y'iwabo aho avuka muri gakondo y'iwabo ugasanga nta n'inzu y'amabati atanu yahashyize ugasanga nta n'ubutaka yaguze nk'ubu ukajya kubona ukabona abantu barivira i burundi barivira tanzania barivira ahandi bakagura ubutaka bwo kwa sogokuru wawe bivuga ni ukuba uba ufite umuzimu witwa Nyirasafari w'uruze rero reka dusenge reka dusenge imana mana urakoze ndagushimiye ugize neza mvuze amagambo makenyarizima kubera umwanya ariko ndabizi neza ko hari byinshi tugomba kwagura kandi izaryo rigahabwa icyubahiro fasha rero imitima y'abantu bari barabuze ibisubizo kugira ngo izaryo rishobore guhabwa icyubahiro kandi turagutse kuvugisha abantu no kubasengera kugira ngo bagire ubuhamya bushya urakoze ndagushimiye kubyumvise mu izina rya Yesu amen. Ni keza kaganiro.